Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe Kuva. Igice cyaho ni icya 16, umurongo waho ni uwa 16. Haragira hati, ibi ni ibyo Uwiteka yategetse ati, umuntu wese ateranye ibihwanye n'imirire ye, mujyane ingero za omeru zingana n'umubare w'abantu banyu. Umuntu wese abijyanira bo mu ihema rye.